Isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uyu munsi itariki 26 z'ukwezi kwa kane 2024. Ndabwirwa ngo nimubwire ngo uyu munsi Imana iguhaye gutsinda umwuka wakurwanyaga kubona Imana. Uri kumwe na Prophet Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe muri Twibature. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya ibice 6 umurongo wa mbere. Ijambo ryavuga ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemo, nabonye umwami Imana yicaye ku ntebe ndende y'ubwami ndende, ihishwe hejuru, igishura cyayo gikwira urusengero. Haleluya. Uziya, umwami Uziya, umunsi yatanzemo nibwo Yesaya yabonye umwami Imana. Akenshi hari ubwo muri Bibiliya bagerageza ubwami bubi n'imbaraga mbi z'umwijima cyangwa se imbaraga mbi za Satani. Hari aho Bibiliya ivuga, haleluya, ngo kuko mudakirana n'abafite inyama n'amaraso, murwana n'abatware n'abami b'umwijima. Ni ko intumwa Pawulo yavuze. Hari ikintu rero cyakurwanyaga, hari umuzimu wakunanizaga kugira ngo udahura n'Imana, kugira ngo udahura n'ubutsinzi runaka, kugira ngo udahura n'umugisha runaka. Hari umwuka warwanaga kugira ngo mu kanwa kawe hatazamo amashimwe, kugira ngo mu byo ukora bidindire. Ngo umunsi Uziya yatanzemo, nimba ari mu gitondo cyangwa ari nimugoroba, nibwo Yesaya yabonye Imana. Nje kuvuga ngo amaso yawe agiye kubona Imana. Urayibonera hehe rero? Urayibonera mu mbaraga zigiye kuguha gutsinda. Urayibonera mu mbaraga zigiye kuguha kunesha. Ndimo ndumva izi mbaraga zikwambara. Ndagira ngo uzamure ikiganza uvuge ngo nakiriye zino mbaraga, nakiriye aya mavuta, nakiriye ubutsinzi. Ndagira ngo ntangaze yuko uyu munsi, haleluya, kuri uyu munsi wa gatanu ndetse n'abantu benshi bazumirwa, kuko icyakubuzaga gusingira amasezerano yawe kivuyeho, icyitambikaga mu rugendo rwawe rw'umugisha kirimo kiravaho. Uwiteka yambwiye ngo nkubwire ngo komera, ngo shikama, zomelia star edi fomen star, zamura kwizera. Impamvu bagereranya n'ubwami ni uko ubwami buyobora cyangwa se butegeka. Icyategekaga kugira ngo udatsinda, kugira ngo utagerayo, kugira ngo utinjira, Uwiteka arimo aracyambura imbaraga. Ndimo ndabyumva, kirimo kiramburwa imbaraga, kirimo kiramburwa ubushobozi. Ntutinye, haguruka, rangurura, uvuge ngo nakiriye amavuta yo gutsinda icyatumaga ntagerayo. Ndimo mpanura, nagiye kubona mbona umuriro mwinshi uturutse mu kirere, mbona utwikiriye ubuzima bwawe. Mu mpande n'impande mbona hari ibintu birimo bishya bimeze nk'ibisiga. Uwiteka arambwira ngo hari imbaraga mbi, hari imyuka mibi yambuwe ubushobozi muri uyu mwanya. Urimo urakira imbaraga,
urimurakira imbaraga uyu wa gatanu ntusanzwe wakira ububyutse budasanzwe. Imana rero y'amahoro iguhe umugisha. Niba uri hafi dushobora kubana Kibagabaga kuri Soul Healing Revival Church, ugeze ku bitaro bya Kibagabaga aho imodoka ziparika zivuye Kimironko. Haleluya, ugakata iburyo bwawe muri iyo kaburimbo ukimanuka urongera urabona agahanda kambere gakata iburyo bwawe uragakomeza. Ni munsi y'ikigo bita Haleluya Kigali Christian School, n'urusengero rwacu ruherereye. Ndagira ngo niba uri hafi tubane kuri kino gicaniro cy'uyu munsi cyo kwakira intsinzi. Haleluya, nimba uri kure nanone dushobora kubana mu buryo bwa online service kuri YouTube. Imana y'amahoro rero iguhe umugisha. Rangurura ngo Uwiteka aranesereje. Imana iguhe umugisha, Imana ikurinde, ugire uwa gatanu mwiza. Reka mvuge ngo nakupenda sana, bye bye.